kandi mu iterambere ugwije no kumvira Imana uzabivangemo mu cyubahiro ufite kumvira Imana ubigire bya mbere araga gukora icyaha twahuye n'ibihano byinshi kandi bikomeye amashuri atari mu Imana agira ahantu agarukira kandi cyubahiro kitavanze mu Imana bigira ahantu birangirira turabashuhuje mu izina rya Yesu amahoro y'Imana nabe muri mwebwe turabashuhuje mwebwe abadukurikirana abari mu Rwanda no mu bihugu byinshi bitandukanye abakunzi b'ijambo ry'Imana Imana y'amahoro nibaho umugisha tugiye kuganira ijambo ry'Imana nkuko dumusanzwe muri kurikirana tugiye kureba mu migani bice bine umurongo wa 10 dusome mu izina rya Yesu mwana wanjye umva kandi emera amagambo yanjye nibwo imyaka yawe yo kubaho kwawe izagwira mwana wanjye umva kandi emera amagambo yanjye nibwo imyaka yawe yo kubaho izagwira Imana nishimwe cyane ndifuza ko tuganira kuri iri jambo ry'Imana mfite intego y'ijambo yo kubwira abantu ngo nimwumvire Imana nibwo imyaka yanyu yo kubaho izagwira abantu benshi nta muntu ujya wifuza gukenyuka nta muntu ujya wifuza gupfa naho yaba ari umwana muto yapfuye turababara niyo ari umukecuru yapfuye turababara nimba hari ibintu abantu bakunda muri ubu buzima abantu bakunda kurama kandi nta muntu utabikunda nanjye mba mbikunze umuntu aba yumva yarama ya akarama akabaho imyaka myinshi nta muntu ujya ukunda gupfa nta n'umuntu ujya ushaka gupfusha abantu rero bagira ibintu byinshi barya n'ibyo banywa bakagira n'amakondisiyo y'abaganga bagenderaho ndetse na yaba yo bihaye nta kuntu abantu batagira ngo imyaka yabo yo kubaho igwire burya kwa kuntu kose tugira abaganga badukurikirana nta kindi tuba dushaka turadushaka kubaho kwa kuntu bakubwira ngo ubu hari abantu bavuye ku ifiriti kuko bashaka kubaho hari abantu bahagaritse isukari kubera gushaka kubaho hari abantu baretse kunywa inzoga kubera gushaka kubaho hari abantu barya biboga bitogosheje nta n'umunyu urimo kubera gushaka kubaho hari abantu banywa ibintu bitagira isukari bibabihiye kubera gushaka kubaho hari n'abanywa imiti isharira cyane kubera gushaka kubaho hari abanywa amaritiro menshi y'amazi ubwo ibimbabwira nanjye hari ibyo njya nkora muri byo kubera gushaka kubaho mbese imiruho yose dukorera muri iyi si no gushaka kubaho abarya ibirinda indwara ni ukugira ngo batarwara bagapfa abarya ibitera imbaraga ni ukugira ngo umubiri wawo uhora n'imbaraga abajya kwirirwa bikingiza nta kuba batagize kujya kwivuriza mu mavuriro ahenze no gushaka abaganga bakomereka sinakubwira byose tuba dushaka kubaho no kurama ariko reka nkubwire ijambo ry'Imana riravuga ngo kwitoza k'umubiri kugira umumaro muri bike ariko kwitoza kubaha Imana bigira umumaro muri byinshi nakubwira ngo ibyo dukozera n'ibyo ntababwiye ni byiza cyane ariko byose urya ibirinda indwara ukarya ibitera imbaraga n'ibyongera amaraso ariko urupfu rukangaruka kujyana uyitwara neza mu buryo bwose n'ibyo muganga yakubwiye kubahiriza ukabikora ariko ukanga ugapfa ukagenda ibi bintu byose mubona dukora kugira ngo tubeho urupfu rubinyuramo rukatujyana ariko reka mbabwire ijambo ry'Imana ijambo ridakosorwa ijambo rya nyiri ijambo ijambo rifite ububasha ijambo rifite ubushobozi ijambo ririnda ijambo rikomeye ijambo rifite ubudahangarwa riratubwiye ngo umuntu ushaka kubaho no kurama ngo nukumva ndetse no kwemera amagambo y'Imana mureke mbabwire umuntu ushaka kurama akaba ashaka kubaho kugira ngo imyaka ye igwire icyambere nuko yemera ijambo ry'Imana yamara kuryemera akanaryumva iyo wemeye ijambo ry'Imana uba wemeye Imana iyo wumviye ijambo ry'Imana uba wumviye Imana kandi Imana niyo ifite ubushobozi bwo guhagarika urupfu Imana niyo ishobora gutuma umubiri wawe iwuha kuba mutaraga ukaba muzima niyo imyaka Bibiliya yavuze ngo izagwira Imana yaguhaye imyaka ngo nubeho imyaka yawe yihaye kugwira nta kintu na kimwe cyaba inkomyi cyangwa inzitizi cyakivanga kigatuma imyaka yawe itagwira kuko byavuzwe na kanwa
kwiki kuwiteka mbibutse ko mu bintu byatumye imyaka y'abantu ituba kurama k'umwana w'umuntu kukaba imyaka mikeya kandi bararamaga bakagera mu myaka magana ni icyaha cyakorewe muri Edeni ubwo umuntu yamaraga gukora icyaha twahuye n'ibihano byinshi kandi bikomeye twirukanwe umwana w'umuntu yirukanwe muri Edeni aho yari kurya imbuto kandi atitabye amaguru ngo ahinge ngo avunike hanyuma ahantu Imana yazaga gusura umwana w'umuntu bakaganira hanyuma ngo umuntu agaherekeza n'Imana bakagirana ibihe byiza ariko ngo umwana w'umuntu acumuye ha Imana ihita ivuma umwana w'umuntu n'imyaka yacu itangira kugira gute kugabanuka bishatse kuvuga ngo Imana itegetse ngo baho wana baho ufite n'uburwayi kandi ntibugire icyo bugutwara Imana nitugirire neza hanyuma ndashaka kubwira abantu ngo nimwitoze kubaha Imana nimwitoze kubaha Imana no kumvira Imana umuntu utumvira Imana ahomba byinshi umuntu utemera Imana ahomba byinshi abantu mutumvira Imana muhomba byinshi kumvira Imana n'ishingiro ry'ubuzima kumvira Imana n'imibereho n'iterambere kumvira Imana ndetse ukemera n'ibintu byayo kandi simfe n'Imana naho cyabari igihugurimo iyo tumviye umuyobozi ugituyemo icyo gihuba wigize inyeshyamba nta mahoro ugira rero kutumvira Imana nuko gabanya imyaka yawe yo kubaho wanarama ukabama ukaramira mu mibabaro ukaramira no mu gahunda kuko iyo wumva Imana niyo babaye ngo amakuba n'ibyago by'umukiranutsi biba byinshi ariko uwiteka akajya agenda mukiza muri byose mu buzima bwose ufite nkwifurije kubaha Imana kandi mwiterambere ugwije no kumvira Imana uzabivangemo mu cyubahiro ufite kumvira Imana ubigira ibya mbere kandi no mu mashuri menshi wiyigiye kumvira Imana ubivangemo kubura umuntu w'umunyagitinyiro kabura umuntu ubayeho kubyifuza ndakubwiye ngo bivangemo no kubaha Imana amashuri atari mu Imana agira ahantu agarukira kandi cyubahiro kitavanze mu Imana bigira ahantu birangirira ariko kubaha Imana nta mupaka nta niherezo n'ubuzima bw'iteka kandi kubaha Imana niterambere rirambye kubaha Imana ni amahoro kubaha Imana ni imbaraga abantu bubaha Imana bagira umurage mwiza imbere y'Imana ndakwinginze ntukabeho nk'uwiremye ntukabeho nk'umuntu wiremye kandi ntugashake kubaho nk'umuntu utagira umucunga tujye tubaho nk'abantu bafite Imana yabambyije urubatayifashije igahanika ikirere nta muyede nta n'umuhereza bari kumwe tujye twubaha Imana iduha umwuka wo guhumeka twubaha Imana iturinda ibiteye ubwoba n'ibikomeye iby'abana b'abantu bagerageza gukora ni bikeya ariko ibintu Imana ikora ni byinshi kurutaho burya Imana itatubereye maso abarinzi babera amaso ubusa kandi Imana itatuvuye indwara abaganga burya ntacyo bakora Imana itaducungiye umutekano imbunda n'ibifaru ntacyo byaba bimaze ibintu byose bikorerwa kuri uyu mubumbe kuri iyi si ibikorwa n'ubuhanga n'ubwenge bw'abana b'abantu byose bikigikirwa n'imbaraga z'Imana niyo mpamvu mubona isi kiriho kandi y'Imana itahaba isi ba yararimbutse kuko iyi si ibyara abagome uko bwije n'uko bukeye abagome barapfa hakavuka abandi abarozi barapfa hakavuka abandi nge narinje kukubwira ngo witoze kubaha Imana iri jambo ry'Imana ni ijambo ryiza kandi rikosotse ngo mwana wanjye umva kandi emera amagambo yanjye nibwo imyaka yo kubaho kwawe izagwira mwana wanjye umva kandi emera amagambo yawe mureke mbabwire umuntu arakubwira ngo nzaguha akazi ukamusingiza ukamusimbuza Imana umuntu yakubwira ati ndagukunda ukamukunda ukamusimbuza Imana umuntu yakugurira ikintu runaka cy'igiciro ukamukunda ukamuhoza ku mutima ariko Imana yaremye isi ndetse ikarema n'ijuru yadukoreye byinshi bitarondoreka Imana yakoze byinshi umwana w'umuntu adashobora gukora, Imana yakoze byinshi umwana w'umuntu adashobora kugeraho, Imana yakoze byinshi kandi na n'ubu iracyabikora. Ndakwinginze ngo uyu munsi ahuri hose utangire uhagacira Imana. Nugenda mu muhanda ukajya ari yujya ujyo yihe icyubahiro vuga utabatagezeyo ni benshi nimba uzi ko umaze imyaka 20 ku isi ujya wibuka ko hari abapfuye bafite imyaka 10 nubona ugize imyaka 50 umenye ko hari abapfuye bafite 25 nubona ugize imyaka 10 ujye umenya ko hari uwapfuye afite imyaka 5 nubona urimo kurya gatatu ku munsi ujye umenya ko
hari abarya gatatu mu cyumweru nubona wicaye ku ntebe y'akazi ujye uyiha Imana icyubahiro ujye umenya ko ako kazi wicayeho hari abakarukurusha amashuri bakabuze nubona wicaye mu rugo rwawe ujye uyiha icyubahiro hari abakurusha gakaye batazicayemo nubona ufite abahungu n'abakobwa ujye uyiha Imana icyubahiro hari ababashatse kandi batababonye nubona warize ukarangeza ujye wibuka ko hari abayacikije ibi byose tubituri Imana tubwire Imana yacu ngo duguhaye icyubahiro Mana ngo kubera yuko wagiye utugirira neza Imana irashaka ko tuyumva Imana ikeneye ko tuyemera ndumva muri aka kanya nagusengera Imana nkakubwira ngo ongera uzirikane Imana nagusengera nkakubwira ngo va mu bidafite umumaro uve no mu bidatunganye nagusengera nkakubwira ngo ujye wubaha Imana ya Isiraheli mu minsi yawe yose yo kubaho tugiye gusenga Imana tugiye gusenga Mana ifite imbaraga nyinshi ndetse n'imbabazi Mana yambaye icyubahiro no gukomera Imana umukozi w'umuhanga igira neza bugacya bukira uri ntihemuka n'iryo zina ryawe ni iry'igitinyiro ndetse n'icyubahiro muri wowe hari amahoro muri wowe hari ubuzima muri wowe hari ibyo kurya muri wowe hari ibyo kunywa muri wowe hari ubuzima muri wowe hari ukurama muri wowe hari ukuryama tukizigura muri wowe hari uburinzi muri wowe hari ubutabazi muri wowe harimo byose tango umugisha kuri buri wese mu izina rya Yesu Kristo cyubero n'ikibi cyawe mu izina rya Yesu amen Imana y'amahoro nibaho umugisha mbifurije amahirwe masa yo guha Imana agaciro mu izina rya Yesu amen